Niki nigana gahinda kenshi nsabimana Joachim umuturage utuye mu karere ka Gicumbi mu Murenge wa Mukarange akaba ari mu mudugudu wa Kagarama kuri mikoro za BTN TV aratabaza inzego zitandukanye ngo kubijyanye n'akarengane yakorewe ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'ubundi bw'akagari burebera nihagira icyo atabarwaho bitewe n'umuturage witwa Habumuremyi Evarist wari ushinzwe urubyiruko muri uyu Murenge wa Mukarange ngo intandaro zo gutotezwa agasenyerwa ikiraro cye kigasenywa n'inka zikicwa ngo ni amagambo yavugiye kuri radio agaragaza ibitagenda muri uyu murenge mu ijwi rye nk'uko abyivugira ngo kuva yavuga ibyo ntiyigeze agira amahoro ahubwo ngo byamuviriye mu ruzerero kugeza kuri ubu n'umugore we akaba yarigendeye ibyo agaragaza ko ubuzima bw'atatabawe bwaba buri mu mazi abiri ahantuye ni ukibanza nahawe n'umubyeyi nyubakamo inyubako ni ibiraro byari bifite amabati bigizwe n'amabati 60 byari hano ukangu hano hari ikiraro cy'amabati 30 hano hari indabyo noneho na hano ndi nacyo ni ikiraro uri ikirere cyari gikoteye na niho n'icyombamo intandaro y'urugomo nakorewe n'iyi hari amakuru natambukije kuri radio mu kiganiro cy'urubyiruko aho batubazaga ibigendanye n'urubyiruko none baravuga ntanze adresse nyine barimo bambaza bati murenge wa nyimbi meze bite noneho nzagutanga nyine interview baravugaga bati urubyiruko rwo murenge wa Mukarange niba wenda ari bituruka mu ntuza mu mishinga gucya na gucya hari icyo wenda izo nzego z'urubyiruko zaba zibamariye none nge ndavuga nti murenge wa Mukarange nge mbona bitagenda neza mu kuvugwa biravugwa ariko mu bikorwa mbona komite z'urubyiruko zidakora neza none cyakurikiyeho nuko wari ushinzwe urubyiruko hano mu murenge wa Mukarange nitaba umuremyi Evariste none habona navuze wenda niba batarabajijwe nejejwe na interview natambukije byarangiye nkorewe urukorwa by'urugomo n'uwari ushinzwe urubyiruko hano bari na waje gusambura inyubako zanjye yaje akajya ku nyubako z'iwanjye ntahari ndi mu kazi agasambura ibiraro byari bihari none bikarangira n'amatungo yaho yarahari inka nazo zishwe zo sinamenye wabimenye wabikoze ko nizo zabanje kwicwa nyuma yuko zishwe rero ubwo yaje ku manywa y'ihangu ajya kunyoba kuri bya biraro arabisambura amabati arayatwara akomeza avuga ko kuri ubu yiryamira mu kiraro cy'inka yahoze yororeyemo bitewe n'uko ntahagira arambi ku musaya ngo ubuyobozi ibingibi bukabirenze ingoyi ese ni irihe pfundo ryabyo Nsabimana Joachim arakomeza nihomba na nize saha nyine nkuko ndimo nkubwira sivyo sindi kumwe n'abana banjye sindi n'umudamu wanjye kuko ibyo bikorwa bimaze kuba nisanze nyine mu mibereho mibi nkuko uri mubibona ndi kwishinganisha tena ndishinganisha mu rwego rw'akarere ngo bamenye ikibazo cyanjye kuko hano ibyo mvuga nabyo byarafotowe bizwi no mu karere kuko ubufasha bwose ngerageza muri gahunda ziba zatanzwe na leta ndahagira nkasanga ni bakurure nibarumunabe bahari noneho nkabura uko mbaza ikibazo nkapfanirana nyuma yo kumva gahinda ka Joachim anatabaza inzego zitandukanye twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Mukarange n'ibyadukundira ndetse na Habumuremyi Evarist ushyirwa mu majwi kuri telefone ngendanwa ntitwabashije kumubona ibyatumye tuvugana n'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Uwera Parfete atangira avuga ko nta muturage wakagombye gutotezwa kuko yavuze ibitagenda bityo bagiye gukurikirana iby'iki kibazo ntabwo ari byo kuko kuvuga ibitagenda ni ukugira ngo umuntu abone aho amakosa ari hakosorwe ntekereza ko kuvuga ibitagenda ari inzira nziza yo kugira ngo bya bintu bitagenda bikemuke bive mu nzira kugira ngo ibisubizo biboneke rero ntabwo yagatotejwe kandi n'umuyobozi wakora ibyo ngibyo ntekereza ko yabibazwa kuko ngira ngo igihugu cyacu urabizi kiri mu murongo wo kubazwa inshingano ntabwo rero umuntu akweretse ibitagenda ukwiriye kumurenganya ahubwo urabikosora rero yaba ari umuyobozi wamurenganyije yamutoteza ntekereza ko tumenya ayo makuru tukabikurikirana neza yabibazwa Nsabimana Joachim utotejwe bitewe no kuvuga ibitagenda mu itangazamakuru muri kano karere ka Gicumbi kuko hari n'umuturage wigeze gutanga amakuru ku barembetsi agasenyerwa ndetse akanatwikirwa
ubuyobozi icyo gihe bugasubiza ko ngo nta wari wamutumye kuvuga ibyo bitagenda, ariko nyuma akaza kurenganurwa n'ubuyobozi buri hejuru. Ni nacyo abaturage batifuje ko amajwi yabo ashyirwa ahagaragara, basaba ko Joachim nawe yakabaye atabarwa ngo nawe ubundi bitabaye ibyo ashobora no kuhaburira ubuzima bitewe no kwikomwa n'ubuyobozi. Ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Gicumbi. Uyu ni umushoramari niyo nkuru James Kenny wari ufite uruganda rusya kawunga mu Murenge wa Gatata mu kagari ka Karuruma, aharimo gutabaza ngabe yabasha kurenganurwa nyuma yuko wamukodeshagaho yakoreraga akazi ko gusera kano kawunga witwa Nkeramihigo Jean Bosco ngazindutse mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu agafata umusuderi akajya ku nzugi ze agasudira ndetse akanashyiraho ingufuri nshyashya mu rwego rwo kwirukanamo uyu mushoramari ibyo afata nko guhohoterwa yakorewe kuko bari bafitanye amasezerano y'ubukode, ikindi ngo akaba atarigeze amenyeshwa cyangwa ngo abe yabasha guhabwa apiriyave. Nari natunguwe no kubona abakozi bamamagara, njye kumva numva barambwiye ngo nyir'inzu ngo yaje asudira inzugi, azana n'umukozi asudira inzugi zinjira mu ruganda rwose. Nta kibazo numvaga twari dufitanye cyane ko tunari mamaze imyaka ine ndi gukoreraga na hano mwishyura, nta n'ikibazo n'ikintu kimwe kigeze kibaho gusinzi nange iyo mpamvu yigeze yayimuteye cyane ko atigeze anahamagara no kuri telefone cyangwa se nango ambwire ko iyo mpamvu yanayimuteye yenda ajye no kuba yanayibwira no ku Murenge ni hafi ibyo buyobozi se we bwamagaza byibuze turebe icyo kibazo twe twagikemura niba tunagifitanye, ariko kamemo ntacyo nzi. Simbizi mibona ko ari nka neza nk'akarengane nka kandi yaba yakoze n'inuza no guhubuka nekeza ko yaba yanahubutse cyane ko yabikoze atanabanje no kubihishamo inama, kuko nta muntu wamukugira inama yo kuza gufungira umuntu gutya niyo yakaba ari umuntu ukodesha inzu yo mu rugo, nta siko uruganda byibuze nyaruganda rukora. Usibye ibivugwa na James Kenny n'abakozi bakoreraga muri uru ruganda umunsi ku wundi basyaga kawunga, nabo barimo kurira yo kwarika nyuma y'uko uyu mushoramari afashe imyenda y'aba bakozi n'ibyabatungaga umunsi ku wundi nabyo akabisudirira muri uru ruganda. Nyir'inzu yaje azana amasuderi bararusudira baravuga ngo tutongera kwinjiramo. Abantu bari kumwe nibo baje barasudira bazanye mu modoka, hano twakoreragamo akazi ubwo urumva nitwongera kwinjiramo, kandi n'imyenda yacu ubwo urumva abafite ipantaro imwe nanjye mfite isarubeti gusa ubwo urumva ntabwo twongera kubona iyindi. Kareka yahise asudiraho nyine aravuga ngo arigende yahita yatsa imodoka aragenda. Ni Kanyangana Masina akazaga muri iyi kampani ya NGK, nyir'inzu yaje azanye n'umutekinisiye araza arasudira tumusaba kubikuramo imyenda abaye ngo tuze kwibaza bose. Yaje ku isaha isanga hapi aje mu kanya nkuma saa sita guri twe tunaryo umutsima wo muri kampani hamiweho dufite se kubona twibe hano hanze nako inzezi wagenda bambaye ikizi nta kintu dufite nta myenda nayo nubwo basaba bose ngo bitare nta mwenda wabona twitubasaba ko badufungurira mu gushaka kumenya icyatenyera mihigo gufata umwanzuro nk'uyu wagawe n'abatari bake. Akimara kumenya ko ari kuvugana n'itangazamakuru yahise ayikura ku murongo nimero ya telefone ngendanwa. Halo, ni neza ni Ndahiro Valence afite umunyamakuru wa BTN. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. Ibi byatumye tuvugana n'uhagarariye urugaga rw'abikorera PSF mu Murenge wa Gatata Muhinda David ku murongo wa telefone, atubwira ko yatabaye ari mu Mutara ngo ariko iki kibazo yakimenye ndetse agaye imyitwarire yaranze uyu nyiraya mazu Jean Bosco. Murakoze cyane, nk'uhagarariye PSF bakimenyesheje bambwira nyine urwo rugomo umuturage ari umucuruzi mu Murenge wacu ni umushoramari yakorewe urugomo na nyir'inzu, araza afata ibyuma arasudira arafunga
afunga imiryango ye atanamuteguje atarebye n'ibintu byo birimo n'iki nayo kitari cyiza kibabaje ariko ndimo ndavugana n'inzego zindi zishinzwe n'umutekano kugira ngo bagerageze barebe barebe hakiri kare kubera ko njye nagiye gutabara ndi mu Mutara ariko ni ikintu kitari cyiza ntabwo gishimishije nubwo yaba mufitiye ideni cyangwa hari izindi mpamvu yakugira inzego z'ubuyobozi akaba izo zinahafunga cyangwa zikamugira n'inama nanjye namuhamagaye telefone ntayifata ntayiriho. Usibye bivugwa n'uhagarariye urugaga rw'abikorera PSF twanavuganye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Mudaheranwa Regis avuga ko uyu nimba afite amasezerano y'ubukode yakagombye guhita yihutira gutanga ikirego mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB. Aha very good niba yafite rero arahantu bandika termination ya contract. Muri termination ya contract ubwo hari aho bavuga ngo umuntu agiye gutaminatinga amenyesho ndi nyuma y'igihe kingana iki iyo bitubahirijwe cyane cyane nk'abo ngabo buriya wamamagarira nk'abantu b'abaturage basanzwe uwo muntu ufite contract usobanutse najye muri RIB immediately atangira ikirego immediately kandi barahita bamufasha niba contract yabaye ntuze batayubahirije najye muri RIB rwose nicyo cyonyine cyihuse. Si uyu mushoramari ugaragaje akarengane akorerwa na Nyiramihigo Jean Bosco wubatse runo ruganda mu gishanga rwagati kuko n'abaturage batahuhemye gushyira amajwi yabo hejuru bavuga ko bakagombye gukizwa runo ruganda ngo kuko rubabangamira mu buhinzi bwabo ni mu gihe Leta yari ifashe ingamba zo kwimura inganda ziri mu bishanga zigashyirwa hagenewe inganda ngari ku uyu mushoramari akaba akingirwa ikibaba na bamwe mu bayobozi icyo basaba ko ibyo yakoze kuri uyu munsi wa none yabiryozwa ngo dore ko abikora hanini yishingikirije ko ari umuherwe ngo ibyo akoze byose nta tegeko na rimwe rejyari muhana. BTN TV mu Murenge wa Gatsata mu Karere ka Gasabo mu Mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.